Alright, good evening, Danny Blaze, Jacoby, na hanga na DJ Colomb, ndetse na Trezor, hanga rekamubwira kali the play team tuba tuje ku munsi nguyu munsi wa gatatu, hanga ngira ngo wabibonye tukinjira yari gospel yari gahonga ire nta banga ririmo, hanga ha rero nibukunda cyase wari Jose ucizwa Jacoby, nibuzi cyagakiza kavuze. Ahanga tujye kuganira n'umwe mu bantu basobanukiwe ibyagakiza ndetse abohora imitima bamwe arabantu batabohotse ino minsi ari uri kuvuga ngo niba warigeze gukizwa niba warigeze gukizwa ukabivamo urakijije ubu ngubu ushobora kuba warabyigeze ushobora no kuba utarakizwa ugakizwa kabisa ibyo byose turabimenya mukanya urashaka amahoro mu mutima hari ikintu cyitwa amahoro haleluya eh reka tuze twumve byinshi kuri Gahongayire umwe mu bamama cyangwa se nakwita ko ni umukobwa usa neza cyane ndetse afite n'impano yo kuririmba ariko akabageretseho n'agakiza ibi ni byinshi turi bumenye mu kanya gatoya cyane ni kuri Bitian TV e Colombe umeze gute ndabona uno munsi none wora tuje ameze fresh ifunze aratuje cyane n'ama chain n'iki ni drip ni drip kabisa ari umugabo ejo bundi twakiriye ari umugabo twakiriye kuri Bitian avuga ibintu bijyanye ngo ni cyangwe ngo ni indwara nisanganiwe mfite n'icyo cyose na Colombe rero nawe nuko nguko ahorana n'icyangwa nyine akaba yimere Jacoby nawe ni fresh nanye meze neza uyu munsi n'umunsi wo kwa gatatu ejo naravugaga ngo turaba turi mu mavuta ni ukuvuga ngo umuntu utarayajyamo wowe itonde ube kuramya no guhimbaza ubu umera neza kugira ngo abone aho ajya kabisa abantu benshi babajije ibibazo kuri social media zitandukanye anga ni mbuga nkoranyambaga dukoresha Bitian TV Rwanda kuri Twitter ndetse na Facebook anga wituzuga sanga na Bitian TV 250 cyase 205 anga ni kuri Instagram ukaduha ibitekerezo bimwe bitandukanye ndetse ukabajya no kuri YouTube aha tuba dukoresha Bitian TV Rwanda kuri YouTube hano itusanga ibiganiro byose bya biganiro byanyuzeho ndetse na bya bindi tuzababaza kwa gatanu tujye kuba ya t-shirt se nk'ubu ngubu hari ibintu muri kano kanya ushobora gusanga ibibazo tuzabaza kwa gatanu birimo hano rero ntuje kure ubane natwe ushobora no kuduhamagara wateguye bagahamagara ku buryo ibibazo byo kuwa gatanu bitazagutsinda kandi warebye isho y'uyu munsi kabisa yeah. Aha ni ikintu cyiza cyane reka twihute rero n'akarimbo kandi kagahongayire duhite tugaruka twamwakiriye ndetse bashobora no kuduhamagara kuri nimero nyine dusanzwe dukoresha hano ku kazi ku buryo nayo turaje duhite tuyibabwira vuba vuba byihuse noneho duhite dukomeza gahunda neza nta kintu gihagaze reka nkwibutse kari de play kuri Bitian TV et Trezor Alright, ni Gahongayire ngara kubwira ngo ndanyuzwe reka mbanze mwakire imbere y'ibintu byose ari ne karibu. Murakoze cyane. Imana ibamo. Neza cyane. Oh, murakoze. Ubuntu bw'Imana. Ari kamwe mu mahoro y'Imana. Wombo bimeze bitu. Ari ne reka mbanze ntangira nana kubaza byo ni nabyo. Ntabwo navuga ubutunzi ahubwo amahoro nyine yawe. Ibintu abantu biriwe bambaza amahoro. Kuvana hino abantu barabona utuje cyane. Mbese wagiye nta kibazo. Amahoro yanjye nyakura ku Mana kubera yuko Imana ni byose iyo mbonye umunsi nkabona ndabyutse birakunze nta kindi kintu mpita mbona ni impano y'ubuzima nyifatanya n'impano y'amahoro rero nta kintu kimwe gishobora kumbuza amahoro kubera ko ubuzima Imana yabumpaye ya amahoro yanjye nyakura ku Mana hari abantu muri iyi minsi ya covid cyangwa se iki cyorezo cyaje babuze amahoro arabibutse gusenga arabasubiye bakavuga ngo none ibyo nasenge rero Imana yari yarambwiye ibi ngibi ariko ndabona iki cyorezo kitari bunsiga we nta kintu byigeze biguhungabanya habe na gato kubera ko Imana nzi Imana yandemye irebaho ntareba iyo ufite umuntu ukurebera aho utareba biguha amahoro nshatse ku stress ngo ndashaka kureba aho ntareba buriya nyine si nshaka kuharenza ndivuna ariko ibyanjye kubera ko nabyize mu Mana bikomeza kumpa amahoro kabisa abantu rero bakunda nyine Gahongayire muraduhereza muramubaza bimwe mu bibazo mushaka kumubaza dore kuno mugoroba tumufite muri The Play kuri Bitian TV ahangaha Aline ni umwe mu basta bazamuye na gospel cyane Aline iyo urebye gospel yacu mu Rwanda iravaye ikajyaye muri iyi minsi ndashima Imana gospel hari ahantu ivuye hari ahantu igeze nabi ukubona buri munsi ntago ari babandi mwahoraga mubona ejo havuka undi hakavuka korali zindi hakavuka groupe zindi kandi urebye usanga abahanzi cyangwa se abaramyi ntago bajya bacika intege bahora basohora indirimbo ugasanga indirimbo
Ya twebwe bamukecuru twasohoye n'abana bashije basohoye indirimbo ukabona nyine hari there is life muri gospel music. Hari itsinda tukiri aho hasi nyine uvuze ngo kera abantu bahora baza cyangwa se bakavuka cyangwa bakahimba indirimbo cyashya za gospel. Nibutse itsinda The Sisters ubu ngo bamakuru yayo bimeze bite muri iminsi? The Sisters twarakuze. Twarakuze buri wese ari muri kwaye ariko ntabwo bije ko we no longer the sisters were the sisters. Ariko buri muntu wese ari kwibaka ku giti cye. Iyo mugenda mukura inshingano ziba nyinshi, mababaye ba mama harimo ibintu bigenda bitandukana ariko bitabujije ko nta gikuraho ubuvandimwe. Buri Imana nibishaka tuzafata ibyo buri muntu wese akora noneho tubihurize hamwe duheze abantu umugisha. Ali gahunda yawe reka twigarukire inyuma aho gato y'abantu turi muri lockdown wasangaga abantu babyuka filme akarya kunja akaryama kunja Ali n'umunsi wawe wo gutegura mu minsi lockdown dore kure ugasanga twebwe wenda twari tunakarimo twari tukiri hano mu mvugo n'umuntu wacyakomeje ariko uwo munsi wabaguhagaze umunsi wanjye rero wangizeho ingaruka nk'izi muri kureba nyine narabyuka comme d'habitude nyine nkasenga ngira igihe cyo kumva music ariko byangira akamaro ko nagiraga igihe cyo gusubira mu byo nakoze ibihangano project nanditse wenda mbona ntizi ngizi reka nzikore mu nzira nzatunganyizi ariko nkanjye naye ni mu kintu kitwa igikoni nirirwaga ntekarya none byongeye kungira ingaruka donc kubera ko siporo nayikoraga mfite motivation y'inshuti sinabashije kuyikora ko ariko lockdown yatumye nanone ngira ubundi busabane n'umuryango wanjye ese iki kibaha ese yagira gutya so nabwo byanzaniye yindi spirit nziza nziza cyane uretse ko nyine regime igomba kuyikora uko bigenda kose nimva hano oya ariko ni byiza no kubyibuhamo gakeya no kongera gusubira muri twa sport iminsi ngira ngo hari za gyms za kingura ya kandi nabwo ntabwo na complaining kuko umwaka ugitangira nararwaye cyane ngira ibiro 55 abantu bansiye kwa muganga barabizi mu kwezi kwa kabiri kwa kangahe nari meze nabi cyane ku buryo umuntu mbonye umunsi aravuga ati Imana yawe iriho so nararwaye bimwe nsigara rwose ndi ibintu bitabaho so rero n'ukuntu ndeye oya nari meze nabi cyane ariko kuba none ndi mama bonere nubwo bikunje ariko kame ndashima Imana ali nari bivugwa ko abantu bakuru muri no industry reka tubishyire sanje ikuri ugasanga gospel iyo iri no kwaguka bitewe n'impano cyashya zirimo ariko bivugwa ko abahanzi bakuru mutajya mufata abana batoya mu bazamure cyane kusanga uriya mwana abahari ariko akeneye n'undi ya support yawe nicyo bivuga ikintu cy'uko mutajya mufasha abo bana si ibyo bintu nibyo ngo niba urubona umwana azahuye n'akarimbo kamwe ubwo uyu mwana ariko ari nabo ba approaching abenshi bakabona ibintu biri negative ibisubizo bitari byiza. One ntabwo ibyo bintu byemera. Second niba byarabaye igisubizo yashatse sicyo yabonye. Kuko sinshaka ko mistake nakoze azikora. Kuko twe twatangiye twishakisha dukora mistake. Tugera ahantu tuba iki cyari mistake nk'indirimbo mwacuranze mbere nari ndi kwifuka mu maso so ntabwo nifuza ko igihe tugezemo wa mwana hera hasi so biragoye iyo uri uramugira inama ukamubwira uti no fata igihe cya repetition gerageza gukora ibintu biri clean ahita avuga ati to nta nubwo ndusha gukora amaruns nta nubwo ndusha kuririmba akumva yuko nyine ari iby'abakecuru ariko ni ikiza tuba tubashakira kugira ngo baze nyine ari abantu bakwiriye naho ubundi mbese ku kibuga gihari ntabwo twakibyinamo twenyine ngo bishoboke ariko iyo udafite yasi cya kinyabupfura cyangwa se yamatwi yumva ukumva ko umuntu atakwanze utera imbere kabisa reka Jacobine ari ukuntu abahanzi ba gospel usanga bafite navuga ko ari nko kwibonda hanini ariko bitandukanye wenda nini tujya muri za bibiri cyangwa hagati ya 2010 rero ugasanga gospel nyine bagenda bevura iwaha ariko uza n'abandi bahanzi ngo bakora za ndirimbo Aline nabaye bahanzi uzi muri sekira kabisa nk'abatanu bemerana yo batanu gusa ko mbajije bake nzi benshi nawe ushaka kina music oya nyine tubanze ukuremo batatu bakina music ehe banze ukuremo gutera no resigo mama none ngabo
ariko abahanzi barahari hari abahanzi ku giti cyanjye nkwemo aba mu rugo nkunda umuntu witwa Riderman hakunda Social Mura hakunda Ivan Bulavan hakunda Bruce Melody hakunda na Mani Mart ni bose kwa pifra na ena mibajiwe na Uncle Austin uko pifra mufitanye ndirimo ba ya pifra dufitanye ndirimo eh ariko tunabivuga ibintu bya pifra byaje na pifra na Riderman dufitanye ndirimbo ya ni yavuga cyangwa ya kera nyine cyaje nakubwiye eh ariko nyine abahanzi yewe ukuntu meze ntabwo nzi gutandukanya idini ryanjye n'urukundo niyo mpamvu umuhanzi mugenzi wanjye akoze indirimbo apfa kuba ari umuhanzi njyayo nigize kujya muri konseri ya Tuff Gang kera kuri Petit Stade ariko nyine ko ukuntu barwanaga sininjishye ariko nyine numva ko ari byiza kuba twasupportingana kubera ko buri wese aba afite ya drapo y'igihugu waba urimba gospel waba urimba secular ufite idrapo ry'igihugu kandi dukora bimwe ni ukuvuga ngo umuhinzi uhinga ibishyimbo n'uhinga ibirayi hari ukuntu buzuzanya natwe kuko twakagombye gukundana nkumva yuko niba ntumene njyewe ntumene no muri konseri yawe urimba sekira tukampaga tuti ko kuvuga Imana naza cyane numva ko nta macakubiri mu muziki cyane ko byose nyine n'ubundi babahujwe n'umuziki ari umuhanzi ugeze kutubwira ngo iyo bigiyemo n'ubuzima busanzwe baba baririmba niba ari urukundo n'ibintu bisanzwe bibaho biragoye kubera yuko imyumvire yacu nk'ubu hari indirimbo twakoze y'abahanzi bose ya COVID-19 mbona comment imwe muri groupe ngo gahunga yarifatanyije n'abisi turihe tugeze mu ijuru none se turihe ibyo bintu byose rero ni imyumvire y'uko tuzanemo amacakubiri kuri nibyo bituma usanga umwana niba uyu munsi aririmbye ati BTN baramuhagarika mu itorero kandi BTN icishaho pasiteri icishaho urunyanya turya icishaho sinumva ariya amacakubiri mu muziki ngewe birambabaza reka aya ni ikintu kiba ari cyiza ariko noneho reka tugaruke mu muziki nka Aline Gahongayire umwaka ushize niho watsindiye igihembo cya Best Female Artist ya muri gospel iriya Groove Award ibivuze iki ku muntu wa gospel hari ukuntu tubona abantu baririmba nyine indirimbo zisanzwe afite igikombe ashobora no kuba wa mubona ugahita ubyibwira ariko gospel kubera iki bitamamara cyane cyangwa se biba bivuze iki none se Jacob kuki mutabyamamaza cyane ntagaritwebwe ikibazo usitwe ikibazo ntagaritwe nimwe koko ikibazo ali ikibazo cya Groove Award ntabwo nko muri Kenya urebye ubujyo bakora media sinzi uko mnabivuga ariko bo bakora media tours yenze na sekira bajyamo antekereza yuko kubera wenda yuko gospel muri Kenya iri high kurusha na sekira ariko Groove Award ivuze ikintu gikomeye cyane ishiryo shimwe wa muhanzi hari ikindi cyubahiro hari izindi platform ushobora kubona biri easy nko muri nka collab ngomba kuzakora muri Kenya yuvuze I'm the best female muri Groove Award mu gihugu cyanjye byumvikana vuba hari ikindi kintu nubwo bitarazana agaceri ariko n'icyubahiro nacyo kiba ari cyiza bagufumbatije kwa ko umwe mu bantu bayitwaye kandi maze igihe ihari ngira ngo yaritanzwe nk'ubwa gatatu cyangwa ubwa kane akamverope karaje muri groove ariko ibyo byose ari kubitekerezaho bazakama mugenzi wawe tonsi niwe watubwiye ko ikintu kimushimisha cyambere umuhesha umugisha iyo umuhesheje umugisha nk'umuntu ariko ukagiye kubona verope ngo ni byiza cyane nicyo gikombe n'ubuntu wakijijwe njyewe ikintu kimpesha umugisha cya mbere ni uko mbona ubuzima bw'umuntu buhinduka kuko nta mpano iruta ubuzima amafaranga nadoda nkayabona nakora ikindi nkayabona ariko iyo mbona umuntu ambwira ngo nari ngiye kwiyahura ariko numvise indirimbo yasubizamo ibyiringiro so iyo mbona ubuzima bw'umuntu bushobora guhinduka njye niyo gift indutira amafaranga kuko amafaranga nzi ko nzayabona kabisa uyu uranayafite azaza n'ayandi ariko nyine mbwiye ko rwose ngo umeze neza ndi paritse abantu bararangara ibyo bintu byose ni byo kwishimira ni icyubahiro cy'imana tugomba gutanga hari ibintu byose urabitubwiraho ageze nawe muri cya cyiciro yitsamura bakabura uko bamubwira ariko n'umuntu yitsamura akabwira ngo urakire ariko iyo usanzwe ukize bakubwira gutya babura icyo bavuga si gukize tuvuga ngo hari ibintu biri kuvugwa by'amakonseri ari live abahanzi ino minsi ya COVID-19 byagaragaraga ko
tubabuze ugasanga nta umuhanzi wa ukunda ntumubona yego urumwe mu bantu bagize hari ibintu bijyanye na live kuri yaba Instagram wenda YouTube nago mbizi ariko Instagram cyane nikiye kibazo ibibazo byose rwose nabisomye ndabizi neza nikiye kibazo bakubajije kumva ibana hari abari ibintu biri negative ehe ugakubita umuntu aramamye ah umuntu zase ko ibintu byinshi umuntu akubona wari ibyibuhiye ngo iyo ndanimvutse ubundi akakubaza ati se ati atari ko kusaje uzabona umugabo rya ugasanga nyine haba hari ibibazo bitandukanye ariko bitagomba kubeka yego badukurikiye mwihangane anyway ariko ni byiza bitse ni mufite mikro twiza anyway ugasanga hari ibintu by'ibibazo ubona ariko ngiye ibyo byose ibibazo byose biri negative muri nabyo kuri social media yanjye nibyo bituma nkora nibyo bimpa push up yo gukora nkavuga ntawe uyu muntu anyitayeho buryo umutuvura urasharira so rero ntago mbyanga biba byoshye biba ari byiza ariko hari nk'igihe umuntu akubita nkari akakubaza nk'ikibazo kagufite icyo munse kiramo nk'itangazo nk'ubu bashobora kumbaza bati kuki wavugira kuri BTN nta gapfukamunwa kandi ndi kuvuga se ndavuga ari agapfukamunwa ni posting ya gafoto gusa ariko mara ibibazo byo ni byinshi baba barimo babaza ariko ni ngombwa ni ngombwa umustar ubundi arabazwa utabashijwe ntabwo uburi active muri game nyine ubugura aho kanuye gusa ni byiza iyo utabaza iyo utabazwa cyangwa se batakwibanzeho ntabwo uri umukinnyi ariko muri ibyo bibazo nyine nshaka kumenya ubundi gospel hari abantu bayumva akakumva nyine akazajya kumva arimo koga aryamye yagiye gusenga hari umuntu wigeze kwandikira ati nshaka gukizwa mfashe mfashe buri munsi ibyo message ndazibona buri munsi bikanshimisha cyane cyane nk'umuntu ntabwo ari ukuvuga ngo nabakishijwe gusa kuko reka gospel ni iy'abantu myacu twese twese kuko buriya gukizwa bituruka uko ugenda wegera buri muntu wese nimwubahira agakiza ke wabijya mejo waba utarabijya mu kibitekereza ndabikubahira so iyo ubona rero umuntu akubwira ati mfasha mfite iki cyaha cyananiye mfite iki cyagize gutya mfasha gusenga ugire n'inama so buri munsi rero ni ofisi yanjye ngenda mpura nabyo nkaganira n'abantu batandukanye cyiza cyane Aline nyuma yuko wenda abahanzi benshi baryamye buri iminsi niko nabyita wowe uri gukora uri gukora ufite ibintu bishyashya ufite indirimbo nshyashya ngira ngo abakunzi bawe baraza no kwireba kuri YouTube wenda hano twabakopeza bagasa nk'abarebaho kugira ngo bataza kwicwa n'amatsiko ariko indirimbo yawe nshyashya yitwa gute inspiration yawe yavuye indirimbo nshyashya yitwa nzakomeza nzakomeza nkwizere nubwo imbere ntari kuhabona nzakomeza nkwizere nubwo nabonye imvura imeze nk'ibibazo ko ibibazo twaciyemo bimeze nk'imvura yatugwiriye nzakomeza nkwizere kuko naje gusanga Imana niyo yonyine ifite ijambo rya nyuma Imana niyo yonyine idahabwa kondisiyo yo kubaho twese ku isi dufite kondisiyo ntawe uri bujye mu ndege ntayihari ntawe uri burenga umupaka ntawe uri bugene ntagapfukamunwa ni kondisiyo dufite ariko Imana iri mu ijuru yatwemereye duha umunsi kandi iyo nta kondisiyo ihabwa so ni byiza rero ko ibyiringiro byacu nubwo bimeze gutya hari abantu COVID-19 yagizeho impact akazi barakabura ababyeyi ntibari gukora abana mu rugo umunani bose barahari ntufite akazi ntufite icyo bagaburira ariko uko biri kose komeza wizera Imana rero nta kindi ni gusubizamo abantu ibyiringiro byo gukomeza kwizera Imana ngo uhaye igisubizo cyo gusubiza situation iri huracamo komeza nzakomeza uko bimeze kose Hallelujah bless. Amen. Kubona udafashwa mu wature. Ari ukuntu abahanzi benshi mugeze ku rwego rwiza nka mutya. Urwa muzika umaze igihe financially kabisa uri secured ukuntu. Ariko umuziki gusa ni ukora cyangwa Aline afite acuruza spare parts z'amamodoka cyangwa Aline afite za limitations cyangwa Aline afite yubakisha amazu Aline iki kindi kintu ukora nyuma kwa abantu benshi bavuga kuno muziki atari wo wonyine kubera uhagaze neza ariko uyu munsi naje kubera umuziki urashaka ko namamaza nkahura nawe na ba media na bakanyishiza oya ukora iki kindi oya ibyo anyway ndashakisha ndashakisha ariko hari business imwe na zimwe nkora z'umuryango family yanjye so
hari nibindi bintu tumuzaje nawe bibona vuba hangaha nanga kuvuga ibintu biri muri process kuko babyara gutwaye imbaraga so bizaje hagaragara ariko nakuze muri business na byawe n'abantu bakora business na baye muri spirit ya business ku buryo cyane nigize no kuba umukomisiyoneri kubera gukunda business so ntabwo nigize nicara ntakora nta kazi ntabashije gukora ariko kubera ko ibyo ibigiye kuza ari byo biryoshye kurushaho sinshaka guhita mbitangaza ariko ama business woman ndakora ndacuruza ariko ibindi ndashaka kubironshinga muri iminsi covid yarantindiye ariko nzabironshinga ariko mfite business ndimo ni byiza cyane ni kintu cyo kwishimira rwose buryo abahanzi bacu bagiye bagira mind ya business jo ndi ni asaza ngo twumve ngo twagiye gufasha wenda cyo kubina umuntu w'imbaga ngo byanze eh niyo nibyo byiza no gukora utundi tu business reka tura karimbo kari gahunga ire gashyasha na karirimbo yise nzakomeza na karimbo kawe gashyasha uraza kutubwiraho byinshi wakoze audio na video byose dore ko ino minsi bitari byoroshye ndetse na project yatangiye ryari dore ko iki gihe bitari byoroshye reka twihute cyane kuri BTM TV kiganiro ni The Play Bless Jacobin and DJ Colombe Trésor Naline gahunga irati nzakomeza anga niba umwami imana ari ku ruhande rwacu mu bishavaye nako nkabonyemo mbonyara ni video iteguye neza Alin ira video buri ntaga ibihenze cyane ariko we nyine nta kibazo cy'amafaranga iyo mbaza gutyo mbagiye kumvisha wenda abandi bahanze ikintu babigenza bihagaze bite ntabwo ntabihenze ntabihenze kubera yuko ushaka ibintu byiza keza karigura so ni byiza iyo ugize igihe cyo gutegura ibintu byiza urumva umproducteur twakoranye nawe ntabwo yoroshye aca amafaranga menshi ariko nyine byose bisaba kubyitegura kavuga kuti ngiye kwiyimiki kubera ko ushaka ikintu cyiza so ntabwo si cyane birahenze ariko si cyane nagari wese kingana iki ayitegura vuze ngo gutegura umaze kingana iki utegura ino ndirimbo ba si ngikunda gukora ibintu byihuse cyangwa se niyo mpamvu nsigaye nkura kantu gato keza kera nasohoraga indirimbo buri kwezi buri munsi ariko nsigaye ngira igihe cyo kubitekerezaho nkareba niba ufite production nziza ya audio nikora muri Kina Music nanone ntabwo ugiye gutanga video mbi kandi wumva yuko hari ahandi hantu yagera so ntabwo ari igihe ntabwo n'investissement nziza ariko ntabwo ari igihe kinini cyane iyo uvuga gutyo rwose uvuga ngo Clement wakoze audio ndetse video ikorwa na na Medisale Medisale n'amafaranga kabisa aho ngaho rwose iyo harimo na Medino nawe Clement avuze iki mu buzima bwa Aline Gahongayire Clement ni umushumba wanjye azi ni inshuti yanjye mu buzima busanzwe ariko iyo mureba mbona ko ari igisubizo cy'Imana cyangwa se iyo uvuga umushumba n'umuntu wakuragiye akakugeza ahantu heza Clement umuntu twiganye noneho ibicuti yanjye ariko mu rugendo rw'umuziki n'umuntu wa mbere nagiye kwikonfia aho nshaka kumubwira ko ngiye kureka umuziki kubera yuko hari ibihe naciyemo tari byoroshye tari binyoroheye numva yuko naryajwe ryo kuririmba ritakigomba kuririmba numva yuko nsigaye mfite ijwi ryo kurira gusa ariko umunsi nagiye kubimubwira arambwiye ati cara gatoya ndicara afata piano aratangira akora kuri piano atiririmba turaririmbye warampishe tuba dutangiye kuririmba ndavuga bya bintu birashoboka so n'umuntu wongeye kurema ikintu cy'ikizere mu buzima bwanjye rero ya ni impano ikomeye imana yawe bivuga ko twese dukeneye umuntu w'umuntu mu buzima umuntu umeze nka Clement Jacobi ukeneye umuntu pe nabibonaga ariko nabibonaga ko nawe ukeneye umuntu kabiri umushumba Ya umuntu ugushumba ni umuntu nyine ya nibyo kuko iyo uje turi abantu turatandukira mu buzima iyo uhuye n'inshuti mbira akubwira iti rata bivemo ariko inshuti nziza irakubwira iti yego warababaye ariko se none se ugomba kubipfiramo haguruka urashoboye inshuti nziza ni kubahira aho uri naho utari kandi ikakwemereka yuko nubwo utabona ejo yo irahakubonera so inshuti nziza mu buzima rero kuyo umuntu w'ingenzi mu buzima bwawe kugira ngo agufashe kugira ugomba kugera nibyo cyane kabisa ni inkuru nziza Aline hari umuziki watangiye wenda iyi ndirimbo reka tube tuyiretse kuko nta kintu cyatari yari yinjiza n'icyashya nibwo igisohoka ngira ngo ngabire tuyikinye ariko hari umuziki we watangiye uvuga uti target yanjye tuvuge ni uguhimbaza Imana ariko n'agaceri kazaza yego ubona urwego washakaga kugeraho rwaramaze kuza cyangwa biracyagenda ntabwo byari byaza nk'uko mbyifuza kuko
iyo ugiye kuvuga ngo ndashaka ndarebera kuri iki harabureberaho hari cyo ureberaho so ntago byari byaza cyane cyane ko igihugu cyacu ntago ibintu by'umuziki cyane barabyumva ngo umve yuko wafata umuntu ukamushyiramo amafaranga yawe nababa bashyizemo amafaranga batabashwana n'ibiki so ntago ndahagera ariko sincika intege kubera yuko nzi ko ampamagaye ari ukwizerwa ibyo ubwami bw'Imana reka mbishaka ibindi byose bizakurikira bizanyoma ariko nabyo ntago twakwirengagiza yuko ntabwo uririmba kuko ni ndirimbo hari igihe umuntu aguhamagara akakubwira ngo ndirimbira ngo kaka ngo umunota umwe uwo munota umwe nutawuhagaciro ko nakaririmbye ntago ari byo so ariko so far so good hari utundirimbo nagiye nkora tunyishyiriza amafaranga ashimishije yashoboye gutuma mbasha kubera abandi umugisha Imana ishimwe cyane kabisa nicyo burya nicyo kwishimira rero ntagaciri kaje muri gana na courage ari umuntu wambwiye ngo amafaranga atera akanyamuneza na stress burya ari gihe ubufite agafaranga wicaye ku wayabonaga tuvuga ukumvura nyuzwe utarana bo nicyo kurya rwose urumva rero nicyo byiza amafaranga tuyashaka dushyize mu mwete twihuta cyane Aline umuntu w'umukunzi wa Aline yitega iki muri iyi minsi dore ko project nshiraje ariko se habari upcoming projects zindi n'ubundi uri gutegura njye kurangiza umwaka nari nabwiye abantu ko ngiye gusohora film ngiye I'm back in the movie so that's true ndagarutse muri movie nubwo bikomeye birakomeye kuko bya bintu biragoye ababikina bose respect so ariko I'm back in the movie nsubiye muri movie kuko nabonye ko abantu benshi barabinsabye era abantu bangiriye icyizere sinkibateshe nanjye niyo mpamvu numva nshaka kugenda balance nkakora ibyo bintu so abakunzi banjye bitegure film ko nayisubiyemo ko nagarutsemo kandi bitegure nuko dukomezanyije urugendo rwo kudacika intege nkunda abantu baba positive umuntu yavunitse ukambwira uti how are you ati I'm okay kandi ari gucumbagira I like that I like the spirit yo kuba positive so abakunzi banjye rero nabasaba ko twagendana mu modoka yitwa positive nubwo ibibazo bihari ariko tugendere mu modoka yitwa positive wow cyane umuntu ushaka indirimbo Aline Gahongayire iyi minsi urabona iyo ndirimbo ushobora kuba utari washyira kuri YouTube ariko umuntu yajyaho mu wenda mu isaine cyangwa ibyo akayibona yayikura kuri YouTube channel ya Aline Gahongayire mu kanya gato rwose irabihari iraba igezeho muyirebe muyisharinge ntitukuze miliyoni ngo twumve ko ari ibitangaza ahubwo nitutayuzuza iyo tuvuga tuti iki nicyo gitangaza cyabaye ikibazo ariko ubundi muyirebe muyisharinge ntimupirate ngo mve kuri BTN mbone imwe kuri YouTube yawe yanditseho BTN kandi ntago ari byiza dutezanye imbere kandi dukundane cyane niki bisabira abanyarwanda muri rusange kugira ngo umuziki nyine uzamuke kuko wowe nabonye ko ushyigikiye wa muziki n'ubundi wose upfa kuvuga ubutumwa exactly so ikintu cya mbere nsaba abanyarwanda ni ukumva ko umuziki atari ubirara so niba umukobwa warimba hip hop reka arimbe hip hop niba umukobwa washaka gukora dance wibona yuko umwana wawe yabaye indaya oya ntabwo umuziki turimo usobanuye uburaya ko wa munyamuziki nahaguruka akaza muri bendera ry'igihugu n'umuryango wawe uzahabwa agaciro nkuko umukinnyi akina agakinira igihugu bakavuga bati umukinnyi w'iki gihugu n'umuziki tuwushyigikire abanyemari batushoremo amafaranga ushora amafaranga mu muziki kugira ngo dukore ibintu byiza wikritika ngo ngo iriya video ye ngo irimo mbere yo kubona ko video ye iri cheap manzu urebe icyo washyizemo niho yaragejeje so ndasaba kugira ngo mudukunde mudushyigikire apana ngiye gusa abantu bose mukunda ibihangano byacu ntimubipirate muduhe commentaire aho mumva ko twahindura tubahindure ariko nimujye kudusenya ahubwo mudufashe mutwubake kandi nitwubakika namwe muzubakika yumvikana namwe icyo gihe muzaduha message nziza Aline reka ngushimire ndizera ko n'ubundi indirimbo zawe zo hano wagira ngo ni mu rugo nyine ziburaho so urumva rero reka tugushimire kuri uno mugoroba ndizera ko uko project na movie ni ziza ya turi tayari kukwakira ukatwereka wenda trailer abantu bakareba none uburyo usiga ukina none wo n'ubwo n'ubundi wari wabajije icyo kibazo no kwahisa bivuga n'ubundi nkaceca ariko nizere ko yasubijwe bya movie yavuze ngo hari ukuntu ugeze ngo kubabwiraho ngo kuri IG ngo bimeze bitse byamufa ariko ntekereza twagize conversation na Paul so tubasha kubabwiraho so movie I'm back ariko hari ibyo nkeneye ko bikosokanye byabanga ryo mu rugo naza dusubire muri kacina ariko rero biranashoboka ko ubundi aba trainer baza no mu rugo gukoresha oya birashoboka kandi movie ugomba kwisubiramo kuko iyo ikintu gishoboye burya unagikunda niba nibyo ukora abantu babikunda
ni byiza cyane ari nurakoze ugira umugoroba mwiza ndizera ko Imana irakurinda ugere mu rugo turishima n'ugera mu rugo amahoro sananje ndabashimiye cyane muri nabeza rero Imana iba umugisha kandi keep shining DJ wakoze BTN Imana ikomeze bagire neza n'ikindi giye muzansha ni mu rugo nako Thank you. You're welcome. Oh, all right, reka mwibutse kari nitegure kuri BTM TV. Turaje mu kanya gatoya. Reka duha kanya DJ Colombe duhite tugaruka twihuta cyane Trésor. All right, turi garukiye injira ngo wayibonye locomotive angani Swans Avenue usanga mu Vampino usanga bamanzi batandukanye Cindy Sanyu ni beshi cyane angara karimo All Stars abakoze abagande baba ndi nyine bameze neza DJ Colombe nawe arimo aratugana nyine. Binoranye eh baba ndiye kabisa inoranye nywa okay sinajua erega nago mbani cyane uwabo nanjye kaniyomaze kugata mu gutwi ni tayari Colombe merci bano bikoze neza ndizera ko umunsi w'ejo nabwo uzazugatanga ibyishimo nta kintu gihindutse Alright, reka ngushimira ahantu hose uri ahantu wadukurikiranye uri Aline Gahonga irengira ngo yakunejeje ubwo ngubwo ugiye kuri YouTube channel ye ndetse ushaka kureba ikiganiro neza natwe